Umugabo ugikubita umugore we, amenye ko uwo mugabo ari kivume, ntakwiriye kuba mu bantu, akwiye kujya kuba mu ishyamba ryo mu Nyungwe. Kubita umugore, ibi bintu umukuru w'igihugu yarabiciye, Inteko Ishinga Amategeko yarabiciye, usibye no kubica n'umuryango warabiciye, n'Imana ntabwo ibyemera ko hari umugabo ukwiye gukubita umugore. Uramukubita se n'inka? N'inka ntabwo zigikubitwa. Uzakubita umwana ajya kukuregura, icyo bazagukorera nkanswe umugore ukuraza. Niyo mpamvu nababwiye rero, umubwira nabi, ukamutuka, ukamupfushagiza, warangiza ukamubwira ngo hindukira, wamara kumuhindukira ukamutera inda, wamara kumutera inda wajya kubona ukabona havutse akana kameze kashinyitse amenyo, kashinyitse amenyo kayakuye muri ya maraso kuko wakabyaye ababaye, wamukubise, wamubwiye nabi, wamwimye icyo ashaka. Burya ngo igihe umugore atwite ngo uba ugomba kumugaburira.